ijambo umwami w'Ababiligi Leopold yabwiye abaye imana baje kwigisha muri Congo icyo gihe yitwaga Congo Belge. Abihaye imana abapadiri bapasiteri murakaza neza muri iki gihugu cyacu. Ibyo mushinzwe bizaba ari akazi gakomeye. Muje kwigisha izo nyigisho. Izo nyigisho zigomba gushingira bwa mbere ku nyungu z'Uburayi. Ikibagenza ntabwo ari ukwigisha abirabura kumenya Imana, kuko barayizi babivanye ku bakurambere babo, kuko basanzwe basenga imana zabo na nzambe. Bazi ko kwiba, kwica, kuryama n'umugore w'abandi, gutukana ari bibi. Mugomba kugira imbaraga zo kubyemera. Nimuje kubigisha ibyo bazi. Icyo mushinzwe ni korohereza abayobozi, abadiministrateri n'inganda zacu. Muzajya mubabwira ivanjiri mu buryo bufasha inyungu zacu muri iki gice cy'isi. Muzakora ku buryo izi nyamaswa z'abirabura badashikazwa n'ubukungu buri mu butaka bwabo, kugira ngo bataduhangara, twirwanira bakazatwirukana tutaramaramo ubukungu bwose. Kuba mwarize ivanjiri bizatuma mubasha kubona amagambo atuma bemera gukunda ubukene. Urugero, muzabwira ko hanezerwa abakene kuko ijuru ari ryabo, ko bikomeye ku mukire yinjira mu ijuru kurusha uko ingame yanyura mu mwenge w'urushinge. Muzakora byose ku buryo mwirabura agira ubwoba bwo kuba mukire, kugira ngo azabone uko yinjira mu bwami bw'ijuru. Abafite inganda n'abayobora bagomba kuzakurikira ibyo nzababwira kuri mwe bapadiri bera n'abazungu. Mugomba kubafasha gake gake kugira ngo batazitera hejuru. Mugomba kubatera ubwoba abirabura kugira ngo badatera hejuru mubatuka mubakubita. Ntabwo abirabura bagomba kubasubiza cyangwa ngo babigire inzika. Muzabigisha ku buryo bushoboka ko bagomba gukurikira urugero rw'abatagatifu batanze itama ntibari kubite, kandi bakababarira babagiriye nabi, babatukaga banabacira. Ni ukubaca intege ku buryo muzabacaho icyo ari cyose cyatuma bagira imbaraga zo kutwirenza. Ndatekereza cyane ku myambaro yabo gakondo y'intambara bataba bashaka kureka. Ibikorwa byanyu bigomba kujya cyane kwigisha ku bakiri bato kugira ngo batazanga kudusuhuza. Ibyo Imana ishaka niba binyuranyije n'ibyo mwifuza, mugomba kubigisha ku ngufu mufunze amaso. Ni byiza iyo abanyeshuri batibaza cyane ibyo mubigisha. Bagomba kumenya kwemera mbere yo gutekereza. Nibyo mugomba kwigisha nta gutezuka. Muzabona n'izindi nyigisho mu bitabo n'inyandiko turabaha nyuma y'inama. Muzabona ibyumba bategetse mu kwigisha abirabura. Mugomba kwigisha abirabura kugera ku musokoro n'amagufa, kugira ngo batazatekereza gutera hejuru kubera ko mubabuza uburenganzira bwabo. Muzabwira buri munsi ko hahirwa abarira kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Muzahindura mukoresheje inkoni. Abagore babo mugomba kubarekera mu mazu y'abapadiri amezi 9 kugira ngo abagabo babo babone uko bakora. Mugomba kujya mubareshya mubatereta, mujye mubongoza, mubarongore niba ari ngombwa. Kandi mugomba kubabwira ko bagomba kubashimira nk'amabagi, inkoko n'inyama igihe cyose muzajya mujya ku masura mu turere twabo. Muzakore ibintu byose bishoboka kugira ngo abirabura bataba abakire. Mujye mubabwira buri gihe ko bikomeye ko umukire yakwinjira mu bwami bw'ijuru. Bajye bishyura za taxi buri cyumweru, hanyuma ayo mafaranga
agenewe abakene muyakoreshe mu bucuruzi bwanyu. Muzagera aho mutuye ubucuruzi bukomeye. Mujye mufasha abakene gake na gake kugira ngo batitera hejuru kandi kugira ngo abandi bazungu batange amafaranga. Mujye mubwira abirabura bicishe inzara naho mwe mujye murya gatanu ku munsi. Mujye muhora muhaze mutura umubiri w'ibitunguru aho muri hose. Muzashyiremo muri bo abatasi bajya babwira abashaka ubwigenge. Nibabaza impamvu mutitwara nk'ibyo mwigisha, mugomba kubabwira ko bagomba gukurikira ibyo mubabwira, ko batagomba gukurikira ibyo mukora. Nibavuga ko umuntu utemera aba ameze nk'uwapfuye, mujye murakara mubakubite. Mubabwire ko hahirwa abemera batabonye. Mugomba kubabwira ko amashusho bafite mu rugo iwabo ari ashitani. Mugomba kuyafata mukajyana iwanyu muri za mize mu Burayi n'i Vatikani. Mugomba gukora ku buryo bibagirwa ibisekuru byabo kugira ngo bajye bibuka ibisekuru byanyu abazungu, bakibuka ibisekuru byacu nka Mariya utasama mu cyaha mutagatifu Tereza gusenga bapfukamye nk'igihano, bakavuga ishapure inshuro icumi cyangwa nyinshi ku munsi. Ntimuzahe intebe umwirabura uje kubareba ngo yicare. Ntimuzamutumire, muzamuhe agatabi gusa. Ntimuzamutumire gusangira namwe niyo yaba abaha inkoko igihe cyose mugiwe. Nimurangiza ako kazi kose, igihugu cyacu cy'Ububiligi kizaba cyarataye imbere cyarakize. Ni kera bazabona ko turi kubigisha ijambo ry'Imana. Ntawe ubyutsa injangwe iryamye.